biravuze ngo amaherezo, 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 amaherezo araje kandi ageze mu mpande enye z'igihugu. Birabera iki? Kubera iki ijisho ry'Imana ritari kukureba neza? Ni ukubera ko ngo hari ibizira, hari ibizira mwimitse, mubyimika mu mitima yanyu, none bitumye uburakari bw'Imana buza. Imana iravuze ngo izaguteza uburakari bwayo, kandi ijisho ryayo ntabwo rizakureba neza. Nyamara weho uratuje, uricaye, uradamaraye, ukoze ibibi byinshi, mwiyoberanya kenshi, n'ubu murakiyoberanya, murabyita ibikino. Ibyo muri kwita ibikino mugiye kubibona. Mwabeshe benshi, ariko ibyo murimo mukinisha mugiye kubibona, bigiye kubagarukaho. Imana ivuganye nanjye kandi iravuze ngo izanyu cyarangiye. Jewe nabonye abera bataha, abera bataha. Ndagira mbabwire ko umugeni wa Kristo arimo kwezwa kandi agiye gusanga umukwe. Abera bagiye mwihishaga mu ikote ry'umupasiteri, ibyanyu byarangiye. Ubu n'ubuhanuzi mbahanuriye kandi bugiye kubasohoraho vuba, mugiye kugaragara vuba cyane. Ntabwo birabatinda, ntibiratinda ko mugaragara. Yego bamwe mwaragaragaye, ariko n'abandi mwari musigaye mwiyoberanya, mugiye kugaragara. Kubera ko uburakari bw'Uwiteka burahagurutse. Imana yihanganye kenshi, yabihanganiye kenshi, murayibesha irihangana, yemwe muratekinika irihangana, yemwe munyaga abantu irihangana, mutuburira abantu irihangana, abadiyasipora murabatuburira, mubaka ibyabo irihangana. Meze neza kandi uri amahoro nshuti muvandimwe dukunda kandi bakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Ineza y'Imana nibane nawe kandi umugisha w'Imana ukomeho ndetse n'abawe bose hafi na kure aho uherereye mu bice bitandukanye by'isi, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba n'uburengerazuba bwanjye. Mwese nizere ko muri amahoro kandi mukiri mu buntu bw'Imana, Imana ikibarindiriye mu buntu bwayo. Ndabasuje rero kandi ndabaramukije mwese mwumva ururimi ndi kuvuga. Ineza y'Imana nibane nawe, umugisha w'Imana ubaho ndetse n'abanyu bose. Ubu duteze amatwi rero wakoze subscribe ndagushimiye cyane, ariko nawe utarakora subscribe niwo mwanya wawe kugira ngo ukore subscribe. Nta kindi bimaze no kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose tunyuzaho umunsi ku munsi. Dukeneye ko abantu bahinduka, dukeneye ko abantu bamenye ukuri kandi bamara kumenya ukuri niko kuzaba batura. Nuko twinjiye mu kiganiro cyacu kigize umugisha wo kongera kubana n'umuhanuzi w'Imana Joseph ne tugiye guhana muri kano kanya. Ngize umugisha ko nawe tumaze iminsi tutabonana, n'umuhanuzi w'Imana. Imana ihamagaye kandi Imana iri kugenda ikoresha imirimo itandukanye, ariko kandi imirimo myiza, imirimo butwari, ariko kandi iri kugenda inyuzamo n'ibintu bikomeye. Ni umuhanuzi w'Imana ndamwemera kandi amavuta ndayemera, namwe muramwemera. Imana imumishe. Joseph Karame, uraho neza? Ndaho ndashima Imana. Sinigera nashyizeho umuhanuzi w'Imana akomaze kubana nawe kuri liste y'abahanuzi. None se ko ari Imana yampamagaye. Umeze ute? Ndashimira Imana. Nambaye neza ariko. Nambaye neza ni ukubera Imana. Haleluya. Katwe ngo Imana yamamare muri wowe. Imana ihimbazwe. Amakuru cy'imisi. Amakuru kwasanzwe. Tumva sanzwe. Cyanze nuko abantu bagukumbuye ku Musaraba TV. Gusa nanjye narimba kumbuye. Icyo rero twanze se. Bo ntabwo nabanze, ahubwo hari igihe umuntu aba yarari mu bintu byinshi. Nta message rero akabonye Imana yari akaguhaye. Nyuma yagera akaboneka. Uko njye nemera yuko umuntu dukwana ikiganiro avuga iby'Imana yamubwiye. Ntabwo rero gaho ubutumwa ni nako kurariko. Rero mu gihe maze nsenga Imana, mfite ibintu Imana yaguhaye. Yampaye.
nanjye ndahari kugira ngo mbyumve, ndahari kugira ngo mbyakire, kandi ndahari kugira ngo mfashwe, ariko kandi ibisaba guhinduka nayo niteguye guhinduka. N'uduteze amatwi muri kano kanya wese nizere ko ari uwo mujyo arimo. Joseph, ntabwo nibwo nca mu bintu byinshi, maze usenge Imana dukomeze. Mana uri data wa twese mwiza, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko uduhaye akanya keza. Mwami, aka kanya uduhaye turakagushimiye, turi imbere yawe ngo tuvuge ibyawe, tuvuge ijambo ryawe, tuvuge Mwami ibyo waduhaye kuvuga. Turagusabye rero ngo Umwuka Wera adushoboze gukora uyu murimo waduhamagariye, kandi uturindishe imbaraga zawe zikiza, maze ukomeze kuba mu ruhande rwacu. Abadukurikiye bose Mwami reka ubagirire neza, kandi abumva ubutumwa bose bahindurwe nabwo, kandi izina rye rigome gushyirwa hejuru mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana iguhe umugisha. Joseph, twishimiye kuba nawe. Turi mu minsi irije umugenzi, ariko kandi ni iminsi ibintu bikomeye kugenda byivanga. Batuye dukunda kujya tubivugaho, ariko ndashaka ko tuvuga ku ijambo rimwe riri mu Balewi 22, watubwiye icyo risobanura, ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha, kuko bawononye ndi Uwiteka ubeza. Mu Balewi 22:9. Iri jambo nk'umuvugabutumwa, nk'umuhanuzi, ryabwirwaga bande? Ni bande bakwiye kwitondera uyu murimo w'Imana? Ababwirwaga kwitondera umurimo w'Imana birumvikana ni abatambyi, ni abakozi b'Imana nyine. Nibo Abalewi, kuko abasoma Bibiliya, Abalewi ni umuryango w'abatambyi, kandi bari barerejwe gukora umurimo w'Imana. Ubwo rero kugira ngo ukore umurimo w'Imana ugomba kuwitondera. Ubwo rero umurimo w'Imana uricisha, iyo utawitondeye urakwicisha. Kuko dusomye Bibiliya, Abalewi uko urukurikirane rwabo rugiye, ko baruhijeho kugenda bakora umurimo, abawukoraga nabi warabicishaga. Urabona Bibiliya ivuga ku bahungu ba Aroni, abahungu ba Aroni ngo bacanye umuriro udakwiye, w'Imana itabategetse, witabategetse, bajya imbere y'Imana. Abo barahaguye, barahapfiriye, ndetse imirambo yabo ngo iraterurwa ijya kujugunywa. Kandi bari abatambyi, bari abakozi b'Imana. Rero abakozi b'Imana badukurikiye, birinde gukora umurimo w'Imana nabi, kugira ngo utazabicisha. Yego. Nashaka kubaza, iki gihe utubwiye ko cyabwirwaga Abalewi. Abalewi ntawe tuzi, nta nubwo mbazi, nta nubwo bakiriho. Ese iri jambo ab'iki gihe rirabareba? Iri jambo rirabareba cyane. Bibiliya ivuga ko natwe turi abatambyi mu bwami bw'Imana. Umuntu wese wamaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza we, aba yamaze kuba umutambyi mu bwami bw'Imana, aba yabaye umukozi w'Imana, aba yabaye intumwa mu cyimbo cya Kristo. Ni ukuvuga ngo rero uwo muntu ni umutambyi, akwiriye rero gukora umurimo w'Imana yirinda, kugira ngo utazamwicisha. Yego. Bishizwa ko ab'iyi minsi nabo birabara. Ese iyo urebye mu mboni yawe, uri umukozi w'Imana, ugendana na benshi, ujya henshi hatandukanye, uvuga ubutumwa henshi hatandukanye, uhamagarwa na benshi hatandukanye, ubona ab'iki gihe turimo uyu murimo w'Imana muri kuwukora uko bikwiriye, cyangwa iyo urebye ugapfumuzamo ijisho ubona hari abo ugiye kwicisha? Hari abo ugiye kwicisha, hari abo wicishije. Ubu harimo abamaze gupfa, bamaze kuba intumbi, bamaze kuba imirambo, kuko Bibiliya igaragaza ko hari abantu nyine bagaragara nk'abariho ariko batariho, baramaze gupfa. Kuko usomye mu rwandiko rw'Abatesaloniki, mu rwandiko rwa 2, niho harimo ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko batemeye gukunda ukuri bakizera ibinyoma, nicyo gituma Imana nayo izaboherereza ubushukanyi, umwuka w'ubushukanyi, bakaguma kwizera ibinyoma, nabo bakazacirwaho iteka. Abo rero bagenda baraciriweho iteka. Ni ukuvuga ngo rero iyo urebye muri iki gihe usanga hari abantu umurimo w'Imana wicishije.
ugasanga harimo kubera kuwukora nabi, basenze bakora ibyaha, bahanura basambana, baba ababishopu n'abapasitoro bagira amanyanga, bariganya, ari indyarya. Abo bantu bose rero umurimo w'Imana warabicishije. Niyo mpamvu ubona bamwe bari kumera nk'abasazi, bamwe usanga ibyabo byarabaye ibindi, ubuhamya bwabo bwarabaye bubi, ndetse bikanagaragara. Nuvuga ngo rero harimo abo wicishije bigaragara, harimo n'abandi nabo bari ku rutonde nibadahindura. Mbese abantu bahindure bakora umurimo w'Imana neza. Kuko kuwukora nabi ni ukwigirira nabi, kuko iyo ukoze nabi urakwicisha. Yego. Ese uru rupfu muri hano bavugaga ni urupfu rwo gupfa umuntu ahagaze cyangwa ni urupfu rwo kuva mu mubiri? Urupfu aha bavugaga ni urupfu rwo gupfa ku mubiri ndetse no mu bugingo, byose bigapfa. Niyo mpamvu buriya Yesu yabigarutseho ku by'urupfu, aravuga ngo ntimugatinye icyica umubiri. Bivuze ngo Yesu we yaraje aje gutanga ubugingo, kuko ubugingo aribwo bwari bufite agaciro. Aravuga ngo ntimugatinye icyica umubiri, ahubwo mutinye icyakwica umubiri n'ubugingo, byose kikabiroha gihonomo, ari cyo mutinya. Noneho rero uru rupfu abatambyi bapfaga, abantu bakoreraga Imana nabi, ni urupfu rwo gupfa ku mubiri kandi bakanapfa mu bugingo, bagapfa batabonye agakiza. Kuko mu isezerano rya kera Bibiliya igaragaza ko Abisiraheli bari bafite amasezerano yo kubona agakiza, ariko Kristo ntiyari yakaje. Muri make bakoraga imirimo y'Imana ariko bategereje agakiza, bategereje umucunguzi. None rero gupfa, agapfa ku mubiri, agapfa yicishijwe n'umurimo w'Imana akoze nabi, apfuye atabonye agakiza. Kristo naza gutanga agakiza we azaba yarapfuye. Muri make azaba atarasinziriye hamwe n'abategereje agakiza. Kuko rivuga ko mu bituro abapfaga habaga harimo abapfuye bahamya Imana, bahamya ka gakiza, bahamya umukiza ko azaza. Bakajya mu bituro byabo bagategereza uwo mukiza ko azaza. Abapfuye barakoze ibyaha bataragenze neza bakajya ikuzimu, bakajya mu kubabarizwa hamwe n'abandi bakoze ibyaha. Yesu rero aje, nicyo cyatumye apfa, ajya ku musaraba arapfa, agera ikuzimu arahambwa. Bibiliya avuga ngo akingura ibituro by'abera. Abo bera rero nibo abo bakoze umurimo w'Imana neza. Yego. Nibo Yesu yazuye. Hari ukuntu warutubwiye ngo hari abamaze gupfa n'ubu ngubu, mpita nibaza gutyo, ati birwa bameze nk'abasazi basaragurika. Ese urwo rupfu waruvuze ni urupfu rwo mu bugingo, bapfuye bahagaze bakomeza bakora umurimo w'Imana, bishushanya bimeze bite? Abubu bapfa bahagaze. Ni urupfu bapfa rwo mu bugingo, bagapfa bahagaze. Ikikwereka ko bapfuye bahagaze, ntibaba bakishoboye kubona imbaraga zibakura mu byaha, kubera ko bazitakaje, kubera ko bazimuye. Imbaraga zibakura mu byaha ni za Kristo, none barazimuye. Bakoze umurimo w'Imana nabi urabicisha, bapfa bahagaze. Bibiliya ibavugaho, irabavuga mu rwandiko rw'Abaroma mu gice cya mbere. Irabavuga ngo umujinya w'Imana ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo. Bibiliya ivuga umujinya kubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu. Umujinya w'Imana uhagurukiye abo bantu bakora umurimo w'Imana nabi. Nuvuga ngo rero ikintu gikomeye cyane, Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo nubwo bazi iteka ry'Imana ko abakora bene ibyo bapfa, uretse no kubikora ubwabo bashima n'abandi babikora. Uzabona bagira inama abantu ibintu bibi, babagira inama zo gusambana, babagira inama zo gukora ibibi, babagira inama zo gukora puranke bagategura ibintu bibi, bakajya inama mbi zo kwicisha abandi. Nubwo bazi iteka, abantu badukurikiye basoma biriya bazasoma urwo rwandiko, nubwo bazi iteka ry'Imana ko abakora bene ibyo bapfa,
uretse kubikora ubwabo bashima n'abandi babikora. Abo bantu rero bapfuye bahagaze turi kuvuga, uzababona mu biganiro bibi, uzababona mu gutegura imiteguro mibi, uzababona mu kujya inama mbi bazigira abantu. Nibo basenya ingo z'abandi, nibo bavuga ngo uyu mugore si uwe bakamukura mu rugo rwe, uyu mugabo si uwe bakamwirukana mu rugo rwe, nibo batwara abagore b'abandi bakaguma no kuhanura biyita abakozi b'Imana. Ni ukuvuga ngo aba bapfuye bahagaze nubwo bazi iteka ry'Imana ko abakora ibyo byose bapfa, ariko aba bantu uretse kubikora ubwabo bashima n'abandi babikora. Bibiliya rero ivuga ngo iki? Iravuga ngo nicyo cyatumye Imana ibarekera imitima yakahebwe kugira ngo bagume bizere ibinyoma, nayo izazanwe no kubaciraho iteka. Ubwo bamwe mu bahanuzi tuye twumva bashimangira boshye abandi mu gusambana, tuvuge ko nabo bapfuye bahagaze ni intumbi. Biravuga ngo bagaragara ko bariho ariko ari intumbi. Ndi kwibaza, ese uwo muntu wapfuye ahagaze mu buryo, ndakeka mu buryo bw'umwuka, yaba umuhanuzi agahanura bigasohora? Yahanura ibiki? Kuko hari abagihanura, hari abakivuga ubutumwa, hari abagishumbye. Erega mujye mutandukanya guhanura. Abapfumu se ntibahanura? None si ibyo bahanura, bahanura mu mwuka w'isi, kandi iby'isi nyine umwuka w'isi usohoza iby'isi, ariko umwuka wa Kristo usohoza ubugingo. Niba umwuka wa Kristo usohoza ubugingo, niyo mpamvu abo bahanurira aho kugira ngo babagezeho ubugingo barabasambanya. Ubwo sawa, ubwo buhanuzi buba busohoje gukiranuka, buba busohoje urupfu. Ni ukuvuga ngo rero umwuka bakoreramo nyine n'ubundi ni uw'ubupfu. Urupfu bapfuye nirwo bicamo n'abandi. Ikintu bita deliverance kivugaho iki? Deliverance kuko ibyo bintu byose uri kuvuga by'ibyaha bibera mu cyo bita deliverance, ugasanga umuntu abwiye ngo nakuremo ngo amudelevure, ugasanga deliverance ivugaho iki? Deliverance nyine ni amayeri ya Satani, ni uburyo, ni amayeri ya Satani akoresha kugira ngo afatishe abantu bakoresha ibyaha. Bivuga ngo bari abantu bafite imyuka mibi, bafite amacenga, bafite amayeri, ayo yose ni amayeri ya Satani. Abantu bajye bamenya amayeri y'abadayimoni. Kuki umuntu akubwira ngo vamo imyenda ngo ngusengere, kugusengera ni uko warinda uvamo imyenda? Kuki umuntu akubwira ngo kandi imyuka mibi yaranyuze aho ngaho? Imyuka mibi agiye kwirukana yaranyuze aho ngaho? Imyuka mibi se, imyuka mibi yanyuze aho se barayibonye? Imyuka nyine nuvuga ngo umwuka ni kuki akoresheje umubiri kandi undi ari umwuka? Niba ari umwuka wanyuzaho, nawe nawirukanisha umwuka. Kugenda akoraho nyine. None si zo si umubiri akoresheje, kandi avuze ko ari umwuka winjiye. Reka tubwire abantu ngo ntibamenye ubwenge, kuko mu minsi y'imperuka hazabaho abahanuzi benshi n'abavuga butumwa benshi bayobya abantu. Abantu bamenye ubwenge, kuko Bibiliya ari nacyo idusaba, kuko abanyabwenge nibo bazabimenya. Bamenye ubwenge, bamenye ukuri, ariko bakurikiza, kandi ukuri niko kuzaba batura. Umaze iminsi umuhanuzi uri guhanura uvuga ngo hari ikintu kigiye kuba gikomeye, ariko kigiye gutungurana, ariko uvuga ati nyuma y'icyo kintu ivuga ubutumwa rigiye kwaguka cyane. Ngira ngo narabibabwiye, none se uragira ngo mbisubiremo? Icyo kintu uyu munsi Imana cyakomeje. Imana sirivuguruza. Yego. Joseph, reka tugushimire mu gice cyacu cya mbere twaganiraga tuganira ku mpuguro ku bakozi Imana natwe ubwacu, ariko kandi byose biganisha kugira ngo abantu bamenye ukuri, ariko kandi tugomba kuba batura. Reka twinjire mu gice cya kabiri kirimo ubutumwa Imana yashyize ku mutima wawe, cyane cyane ko umaze kutubwira yuko umaze igihe uri gusenga winginga Imana kugira ngo iguhe ibyo bwira abantu, utubwira ko utari umwe muri abantu bapfa kugenda uko biboneye, ugenda ariko ufite amakuru ari uko ijuru rwaye uburenganzira. Reka nguhe umwanya rero tugezeho ubutumwa Imana yaguhaye. Inshuti muvandimwe uduteze amatwi muri kano kanya, komeza udukurikiye muri kino kiganiro kivuga butumwa, kandi ukomeze gufashwa. Ibyo ugomba guhindura ubihindure, ibyo ugomba gukomeza ubikomeze, kandi buri wese mvuga ngo yiboneze kuko igihe cyo gucyura umugeni kiri hafi. Yesu ari kweza umugeni kugira ngo azamwishyire atariho ikizinga. Joseph, imbaraga n'amavuta yo kubonekeho. Amen.
reka dusenge Imana. Mana Data wa twese, turagushimiye, uri kumwe natwe kandi uhorana natwe. Mwami, waravuze ngo dusenge ubudasiba, kandi jarandika aravuga ngo dusenge mu buryo bwose bwo gusenga. Ni ibihe bibi tugezemo bidusaba gusenga. Niyo mpamvu dusengeye umuntu wese udukurikiranye. Tumaze kuganira, ariko dukomeje kuvuga, twamamaza ubutumwa bwiza kugira ngo bugere ku bantu bihane kandi bahumurizwe, abarushe mu mitima baruhuke. Turasabye rero ngo imitima y'abantu uyiruhure kuko irushe, kandi muri aka kanya Mwuka Wera nakora imirimo ye. Dusabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu nashimwe cyane. Amen. Bakunzi b'Umusaraba TV, turabasuhuje. Imana nibaha umugisha. Habimana Joseph ni njyewe ugarutse kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, twumve icyo Umwami Imana arimo avugana natwe muri uyu munsi. Imana rero nibaha umugisha, kandi Imana ibakomeze mu izina rya Yesu Kristo. Reka rero dusome Bibiliya. Ndasaba uyu uri imbere yanjye, kozi w'Imana uri imbere yanjye, dusomere, ariko ataranasoma natwe twasoma ntacyo bitwaye. Turasoma muri Ezekiyeli. Ezekiyeli ni igitabo cy'ubuhanuzi. Ezekiyeli, wahageze ngo dusomere? Ezekiyeli ni igitabo cy'ubuhanuzi. Turasoma igice cya 7. Igice cya 7 cya Ezekiyeli. Niba wahageze cyangwa se umbwire some, ariko wahageze. 7 uhere ku murongo waho wa mbere. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, namwe mwana w'umuntu. Nawe mwana w'umuntu. Uko niko Umwami Uwiteka abwira igihugu cya Isiraheli. Abwira igihugu cya Isiraheli ati, amaherezo ageze mu mpande enye z'igihugu. Noneho amaherezo akugezeho. Ngiye kuguteza uburakari bwanjye. Ngucire urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe. Kandi nzakugaruraho ibizira byawe byose. Ijisho ryanjye ntirizakureba. Ijisho ryanjye ntirizakureba neza. Kandi sinzakugirira ibambe. Ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe. Kandi ibizira byawe bizakubonekaho. Muzamenya yuko ari njye Uwiteka. Uko niko Umwami Uwiteka avuga. Ati ikibi. Kimwe gusa dore kiraje. Iherezo rigeze. Iherezo rirageze. Amaherezo araje. Biragukangukiye. Dore biragusohoreye. Igihano cyawe kikugezeho wa muturage. Wa muturage we. Wo mu gihugu we. Igihe kirasohoye.
uri hafi, umunsi uri hafi, umunsi w'imivurungano mu umunsi misozi. w'imivurungano mu misozi, si uwo kuvuzwamo impundu. si uwo kuvuzwamo impundu. Noneho ngiye kugusukaho umujinya, noneho ngiye kugusukaho umujinya wanjye, ngusohozeho uburakari bwanjye, ngusohozeho uburakari bwanjye, kandi ngucireho urubanza, kandi ngucire urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe, ruhwanye n'imigenzereze yawe, nkugarureho ibihwanye n'ibizira nkugarureho byose. ibihwanye n'ibizira byawe byose. Ijisho ryanjye ntirizakureba neza, ijisho ryanjye ntirizakureba neza, kandi sinzakugirira ibambe, kandi sinzakugirira ibambe, ahubwo nzakugarukaho bihwanye n'imigenzereze yawe, ahubwo nzakugarukaho bihwanye n'imigenzereze yawe, kandi ibizira byawe bizakubonekaho, kandi ibizira byawe bizakubonekaho. muzamenya yuko nge Uwiteka ari nge uhana. Muzamenya yuko nge Uwiteka ari nge uhana. Dore wa munsi nguyu uraje, dore wa munsi nguyu uraje, igihano cyawe kirasohoye, igihano cyawe kirasohoye, inkoni iragushibukiye, inkoni iragushibukiye, ubwibone bukumezeho, ubwibone bukumezeho, urugomo rurahagurutse, urugomo rurahagurutse, n'inkoni ihana ibibi, ntawe uzasigara muri abo, mu nteko zabo no mu butunzi bwabo ntakizahasigara, habe n'icyubahiro cyabo, habe n'icyubahiro cyabo. Igihe kirasohoye, umunsi igihe kirasohoye, umunsi ugeze hafi. umuguzi ye kwishima, umuguzi ye kwishima, nugurwaho ye kuganya, kuko umujinya ugeze ku nteko zaho zose, kuko umujinya ugeze ku nteko zaho zose, kuko ugurwaho atazasubira ku byaguzwe naho byaba bikiri aho, kuko iyerekwa ryerekeye ku nteko zaho zose, komeza, ritazahinduka ukundi, kandi nawe uzikomeza uri mu bibi kandi akiriho. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Dushimiye Imana yabanye natwe mu bihe bitambutse, tukaba tugihumeka, nyamara hari benshi bamaze kuva muri uyu mubiri, si uko twabarutaga, ahubwo Imana icyo yadusigarije ni ukugira ngo uyu munsi tube turi kumwe namwe, tubabwiriza ubutumwa bwiza, tubabwira icyo Imana yavuganye natwe. Amen. Imana ibaha umugisha kuba mudukurikirana, kandi si ukubasabira, yarawubahaye. Ni ukuri mwarakoze cyane kuba mudukurikirana. Imana nikomeze ibongerere cyane, Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero mbabwire ijambo ry'Uwiteka nanjye ryanjeho, ryaje kuri Ezekiyeli, ariko uyu munsi rije kuri njyewe Habimana Joseph. Ndagira mbabwire ko rivuze ngo iki? Haravuze ngo ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, nawe mwana w'umuntu, uku niko Umwami Uwiteka abwira igihugu cya Isiraheli ati, amaherezo, amaherezo ageze mu mpande enye z'igihugu. Ngiye kuguteza uburakari bwanjye, ngucire urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe, kandi nzakugaruraho ibizira byawe byose. Imana itugirire neza. Ndagira mbabwire ko ikintu Imana yavuganye nanjye ni uko abantu bagiye kugarurwaho ibizira byabo. Nyamara abantu babayeho muri iyi minsi biyoberanyije, bakagaragaza ko babana n'Imana kandi bayigomera. Ariko Bibiliya iravuze ngo amaherezo, Bibiliya iravuze ngo amaherezo, Imana iravuze ngo amaherezo. Ndagira ngo mutabirebera mu nyuguti, kuko Imana yacu ntabwo iba mu nyuguti. Dusomye inyuguti, niko Bibiliya yavuze, ariko ndashaka kubabwira ijambo ry'Uwiteka.
biravuze ngo amaherezo, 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 amaherezo araje kandi ageze mu mpande enye z'igihugu. Biravuze ngo akugezeho. Imana iravuze ngo igiye kuguteza uburakari, ngiye kuguteza uburakari bwanjye kandi nzakugaruraho ibizira byawe. Ndagira ngo ubwire ngo muri iyi minsi banyarwanda turi kumwe hano, namwe bari muri diaspora, namwe mwese muri ku migabane itandukanye, nimwumve ijambo ry'Uwiteka, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka avuze. Aravuze ngo amaherezo, amaherezo araje. Kandi Imana iravuze ngo ijisho ryayo ntirizakureba neza. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki ijisho ry'Imana ritari kukureba neza? Ni ukubera ko ngo hari ibizira, hari ibizira mwimitse, mubyimika mu mitima yanyu, none bitumye uburakari bw'Imana buza. Imana iravuze ngo izaguteza uburakari bwayo, kandi ijisho ryayo ntabwo rizakureba neza. Nyamara weho uratuje, uricaye, uradamaraye, ukagira ngo Imana ntireba izo ukora. Ariko banyarwanda, mwahindukiye mugakorera Imana, mwahindukiye mukava mu bibi, mwahindukiye mukava mu byaha, murimo murapfukamira ibigirwamana mukaguma mukagira ngo ahari Imana izaguma kubirebera. Mwahindukiye ko amaherezo aje. Biravuze ngo dore ageze mu mpande enye z'igihugu kandi amaherezo araje akugezeho. Imana itugirire neza. Kandi Imana iravuze ngo izaguteza uburakari bwayo, ijisho ryayo ntirizakureba neza. Ntabwo ijisho ry'Imana rizakureba neza, ntabwo ijisho ry'Imana rizakureba neza. Ese wowe ubwawe ntuzi ibyo ukora. Imana iravuze ngo izakugaruraho ibizira byawe. Nyamara hari ibyo ukora wihisha abantu batabireba, ukagira ngo ahari wenda ubwo batabireba ntibizagaragara. Imana izabikugaruraho, bizakugarukaho. Nyamara bizakugarukaho abantu babibone, bamenye ko wiyoberanyaga, burya wakoraga imirimo y'Imana wiyoberanya. Imana iravuze ngo izakugaruraho ibizira byawe. Imana itugirire neza. Iki gihe kanze mabwire, iki gihe Bibiliya ivuze, kadusubire mu mateka ya Bibiliya. Bibiliya ivuze ku Bisiraheli, ariko nje Imana ntabwo yambwiye ku Bisiraheli, yambwiye kuri wowe. Yambwiye kuri wowe, waba uri mu Rwanda, waba uri muri diaspora, waba uri mu migabane itandukanye yo hirya no hino, ukaba udukurikiranye, ukaba wumva Ikinyarwanda. Ijambo ry'Imana ry'Uwiteka riravuze ngo amaherezo akugezeho. Amaherezo akugezeho. Imana iravuze ngo izaguteza uburakari bwayo kandi ijisho ryayo ntirizakureba neza. Imana itugirire neza. Ese ni iki gituma wiyoberanya? Ni iki gituma wiyoberanya? Ni iki ubundi bikumariye iki? Kubusambana ukaguma ukiyoberanya, ukaza kuririmba, ukiyita umuririmbyi, umuramyi, kandi uzi gukora ibyaha. Wagarutse uburakari bw'Imana butarakugeraho. Se ni iki gituma wiyoberanya? Ni iki gituma wiyoberanya ukabesha ukariganya? Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo hanze hazaba imbwa, hazaba n'abarozi, hazaba n'abasambanyi, n'umuntu ukunda kubesha akabikora. None urapanga ikinyoma, utunzwe n'ibinyoma gusa. Urapanga ibinyoma ukabyuzuza, nibyo bigutunze. Warangiza ukiyita umuramyi, ukiyita umuntu w'Imana, ukiyita reverandi, ukiyita bishopu, ukiyita ngo bamwe ni ba aposo, sinzi amazina yo muyakura, mwihaye amapeti sinakubwira. Rero bamwe ngo mwabise ba dada ari inshoreke zanyu. Mari tugirire neza. Uzi ko hari umukobwa mperutse gusengera mu minsi yashize, akambwira ngo yagiye gusengerwa ngo n'umubishopu,
arangije ngo aravuga ngo Imana ngo irambwiye ngo ndi dadi wawe, ngo Imana irambwiye ngo ndi dadi wawe, ngo kandi yuzuzwa ngo ndi dadi wawe. Barangije aravuga ngo none ngo irambwiye ngo ngufashe, ngufite ngo imikoshi, ngufite imikasiro. Ariko ninde muntu wagukiza iyo mikoshi n'imikasiro? Yesu niwe ubikiza. Yesu niwe wagukiza. Naho abo bantu barakubesha. Wowe wizere Yesu. Birivuga ngo iki? Iravuga ngo iravuga ngo umuntu wese uri muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gisha. Ibya kera biba bishize, biba bihindutse bishya. Niba wageze muri Yesu, wakijijwe ukaza muri Yesu, aguhindura mushya. Iyo mikoshi n'imikasiro biragenda, aguhindura mushya. Ariko sinzi ukuntu umuntu akubwira ngo niwe uragukiza ngo imikasiro ngo n'imikoshi. Imana itugirire neza. Arangije ngo ndi dadi wawe, ngo niko Imana imbwiye. Arangije aravuga ngo none ngo ibituma udashaka, bituma utabona umugabo, ngo nukubera ngo nyine imikoshi n'imikasiro. Ngo none Imana irambwiye ngo nyigukize ngo mbaye dadi wawe. Arangije ngo irambwiye ngo vamo imyenda, ngo vamo imyenda, ngo nindangiza ngo ngusiga amavuta ya Elayo. Amavuta ya Elayo nawe yararushe, yaragowe. Niyo basigaye bakoresha basambana, niyo basigaye bakoresha bashuka abantu. Mbese yabaye igikarabiro cy'abanyabyaha. Imana itugirire neza. Yari amavuta meza, none yabaye amavuta y'abanyabyaha. Rangije ngo rambwiye ngo ngusiga amavuta ya Elayo kandi uvemo imyenda yose. Erega umukobwa avamo. Ariko wa mukobwa we nawe wa mugore we bagukuramo imyenda, uremera ko kuki utabona ko ugeze utabona ko ahura ari mu badayimo? Urabona uwo muntu ukubwiye ngo vamo imyenda, wowe kuki utabibona ko Satani yagusabye, Satani yaguteye? Imana itugirire neza. Nimwibuke Yosefu, umukiranutsi w'Imana. Muka Potifari Bibiliya iravuga ngo yahoraga amwegera, bakamubwira ngo nyamara ngo unyemereye tukabana, ngo ibi byose ngo wabibonamo uburenganzira. Ngo akahora amwegera. Ariko Yosefu aramuhakanira, aramubwira ngo nje nubaha Imana, sinshobora. Amusaba kumusoma, Yosefu arabyanga. Amusaba ariko we ngo yarakubwiye ngo wenda musome gusa, nawe uramusoma kwa jina la Yesu. Nawe uramusoma, nawe uramya Satani, nawe uramya ibigirwamana, nawe upfukamira Satani. Uyu munsi Bibiliya yavuze, Imana ivuganye nanjye, kandi dusomye na Bibiliya irabishimangira. Iravuze ngo amaherezo akugezeho. Niba utihanye ngo ukurweho ibyo bizira byawe, dore Imana iravuze ngo izabikugaruraho. Niba utabyihanye ngo ubikurweho, Imana iravuze ngo izabikugaruraho, kandi ijisho ryayo ntirizakureba neza. Arangije ngo aramubwira ngo erega Imana niyimbwiye, irambwiye. Bagira imyuka rero irondora ibisekuru, bagira imyuka irondora ibisekuru, ngo impamvu ngo dore ngo iwanyu ngo hariho ngo n'undi ngo utarashatse, ngo dore hariho ngo wishingiye ngo nta wakoze ubukwe iwanyu. Arangije ngo arabyemera, amukuramo imyenda, amusiga amavuta, ageza ku cyiciro amubwira ngo Imana iramubwiye ngo baryamane, ngo bahuze ibitsina, ngo ubwo ngubwo ngo arabakiza imikasiro, ngo arabakiza imyaku. Kandi uwo ngo ni pasitoro, ngo ni bishopu w'umusambanyi, bishopu wimitse ibigirwamana. Umva uko ijambo ry'Uwiteka rivuze, riravuze ngo izakugaruraho ibizira byawe, kandi ijisho ry'Uwiteka ntirizakureba neza. Imana izakugaruraho ibizira byawe. Dore amaherezo akugezeho. Imana igiye kuguteza uburakari bwayo, kandi uburakari bw'Imana ntabwo muzabukira, kuko buhagurukiye isi. Imana itugirire neza. Mu mahanga ukagira ngo aho uri Imana ntihareba, ukagira ngo hari Imana yacu. Kaze mbabwire ibiranga Imana yacu irangwa n'ikintu kimwe cya mbere, irangwa nuko ari Imana ishobora byose,
kandi ni Imana izi byose, ni Imana iba hose, ni Imana imenya byose, ni Imana. Mbese nuvuga ngo aho waba uri hose Imana irakuzi. Ntugire ngo wagiye i Burayi wenda wayihunze, ntabwo ihari. I Burayi irahari, no mu Rwanda irahari. Iravuze ngo izaguteza uburakari bwayo, kandi ijisho ryayo ntirizakureba neza. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Uyu mukobwa arangije ngo agiye ku bishop, baramusambanyije, arangije ava yarira. Nibwo yahamagaye ati mushakire uwansengera. Ahita bamuha inomero zanjye, arangije arampamagara, arambwira ati bambwiye ko wansengera, mfite ibibazo. Ntiwagize ibibazo bimeze bite? Ati keretse mbikubwiye turi kumwe. Ndangije ndamubwira turi mu rugo, araza n'umufasha wanjye twicaye, tuti ngaho tubwire ikibazo ufite. Arangira kutubwira ibyamubayeho, aravuga ati ubu ndumva nahahamutse. Babahanuzi n'abapasitoro bahamuye abantu. Imana itugirire neza. Ubu umuntu arumva umuhanuzi agahahamuka kubera ibizira mwazanye, mukaba mwaramaze kwangisha abantu Imana. Imana idufashe cyane. Noneho ndangije ndamusengera, ndamuhumuriza, mubwira ko Yesu ari umunyembabazi, mubwira ko Yesu yamugaruka akamugirira neza. Ihumure rimugarutsemo, umutima ururuka, mbona asubiye ku gihe. Icyakora Imana ishimwe ko namusengeye, ubu akaba yarakoze ubukwe, akaba yarabaye umumama, akaba ari mu rugo, bya bizira byaramuvuyeho. Imana itugirire neza. Ariko Bibiliya iratubwiye ngo amaherezo ageze mu mpande enye z'igihugu, kandi amaherezo akugezeho. Imana igiye kuguteza uburakari bwayo kubera ibizira byawe. Imana itugirire neza. Nari mbabwiye ko Yozefu nk'umuntu w'Imana, Yozefu nk'umuheburayo wamenye Imana, we ngo muka Potifari ngo abonye ko atamushoboje kumushukisha amagambo, arangije ashaka kumufata ku ngufu. Aramubwira ngo nutemera ko turyamana ndasakuza n'abo hanze babyumve. Imana itugirire neza. Noneho wa mukobwa ngo urangije wariyoberanyije, ngo bagufashe ku ngufu. Imana itugirire neza. Ngo bagufashe ku ngufu. Hoya, Imana nka Yozefu uhunga icyaha baragihunga. Ntabwo icyaha bakidedembya imbere, baragihunga. Iyo udahunze icyaha kirakwica. Imana itugirire neza. Yozefu ngo ariruka, arasohoka, arabura icyaha, ndemera nsebe, ndemera njye mu gisebo. Imana itugirire neza. Imana idufashe. None wowe urasambana, ukaguma ukabibika, ukabikorana umurimo w'Imana, ukaramya ibishushanyo. Dore bamwe ko bafite ibyo bacishije, bagendana nabyo, barangiza bakagaragaza kuri teri ko ari abantu b'Imana ariko bakorera Satani. Ariko ibyo byose bigiye kugaragara. Imana yavuganye nanjye ngo mbabwire ngo ibyari bihishwe bigiye kujya ku karubanda. Imana yavuganye nanjye irambwira ngo mbabwire ko ibyari bihishwe bigiye kujya ku karubanda. Bantu mwiyoberanyaga mukiyoberanya mu by'Imana, ndagira mbabwire ko igihe cyanyu kirarangiye, ibyari bihishwe byose bigiye kujya ku karubanda. Imana itugirire neza. Ibyiza nuko mwakwiyarura mugakizwa ishano ritarabagwira. Ndagira mbabwire ko amaherezo abagezeho. Iherezo rikugezeho. Iherezo rikugezeho. Ibyo wakoze bigiye kugusubira ku mutwe nutihana ngo ureke ibibi, nutihana ngo uve mu bibi. Ndagira nkubwire ko isaha yawe irageze ngo ibyawe bihishuke bijye ahagaragara. Imana itugirire neza. Ikibi wimitse mu mutima wawe ukabika ibinyoma, ndagira
amaherezo akugezeho. Ngiye kuguteza uburakari bwanjye kandi ijisho ryanjye ntirizakureba neza. Ndagira mbabwire ko uburakari bw'Imana buhagurutse. Ndagira mbabwire ko uburakari bw'Imana buhagurukiye abantu bimitse ibinyoma, bantu muri kwimika ibinyoma. Ndagira ngo mbatangarize ibintu Imana yambwiye. Ndagira mbabwire ko iherezo ryanyu rigeze. Mwakoze ibibi byinshi, mwiyoberanya kenshi, n'ubu murakiyoberanya, murabyita ibikino. Ibyo muri kwita ibikino mugiye kubibona. Mwabeshe benshi, ariko ibyo murimo mukinisha mugiye kubibona, bigiye kubagarukaho. Imana ivuganye nanjye kandi iravuze ngo izakugaruraho ibizira byawe. Imana itugirire neza, izakugaruraho ibizira byawe. Nyamara murimo murakina, ubu mumeze nk'abari gukina, mumeze nk'abarimo bakina, ariko igihe cyanyu cyarangiye. Igihe cyanyu cyarangiye. Imana itugirire neza. Igihe cyanyu cyarangiye. Igihe cyanyu cyarangiye. Njyewe nabonye abera bataha. Abera bataha. Ndagira mbabwire ko umugeni wa Kristo arimo kwezwa kandi agiye gusanga umukwe. Abera bagiye gutaha. Uraba uri hehe munyabyaha wanze kwihana? Urimo wiyoberanya. Uraba uri hehe munyabyaha wowe wanze kwihana, ko ishano rikugezeho? Uraba uri hehe ko igihe kigeze? Imana itugirire neza. Nabonye abera bataha. Abera bataha. Uraba uri hehe munyabyaha ko igihe cyawe kigeze? Ko igihe cyawe kigeze, ko ishano rigiye kukugwira. Imana itugirire neza. Iherezo ryawe rirageze. Iherezo ryawe rirageze. Nushaka umere nka Yosefu, uhunga icyaha kitarakwica, kuko abera bagiye gutaha. Imana itugirire neza. Wowe uri muri diaspora aho ngaho, ndagira nkubwire ngo ijisho ry'Imana rikuriho. Ijisho ry'Imana rikuriho. Niba utaretse ibi ngo ukore ibyiza, ijisho ry'Imana rikuriho, igiye kukugaruraho ibizira byawe. Ariko uyu munsi ndashaka kubabwira ijambo ry'ihumure, nuko imbabazi z'Imana zikiriho. Niba wemeye kureka ibyaha urababarirwa, ariko nubigumamo uburakari bw'Imana buraguhagurukiye. Nuguma gukora ibyaha uburakari bw'Imana buraguhagurukiye. Ariko niwihana ukareka ibibi, imbabazi z'Imana zirahari, urababarirwa. Imana itugirire neza. Urababarirwa. Urababarirwa. Mana yampaye ijambo ry'imbabazi. Mwibuke mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka mu gice cya 7. Mbese muri icyo gice washaka ugahera ku murongo wa 11. Aho ngaho ni ahantu Yesu ngo yagiriye imbabazi umuntu utari wazigiriwe n'abantu. Umugore w'umupfakazi yari yapfushije umwana we, ndetse yemwe ngo abantu bamukurikiye bagiye gushingura bose barira. Imana itugirire neza. Ariko nta wamugirira impuhwe. Niyo mpamvu nawe wapfuye mu bugingo, abantu muri kumwe bose ntawe ukugirira impuhwe, ahubwo bose bagendana nawe. Imana idufashe. Ahubwo barushaho kugenda barirana nawe. Imana idufashe cyane. Aho kugira ngo bagukize, aho kugira ngo bakugirire impuhwe, aho kugira ngo bagukure muri urwo rupfu, ahubwo n'ubundi bagendana amarira nkawe. Imana itugirire neza. Imana itugirire neza. Ariko ngo Yesu ahuye n'uyu mugore, ngo arangije guhura nawe, biravuze ngo amugirire imbabazi. Arangije aramubwira ngo wirira. Arangije nibwo birivuze ngo, birivuga ko uyu mugore Yesu arangije amumaze kumubwira ngo wirira, arangije akora ku cyamurizaga, amugirira imbabazi abandi batazimugiriye. Ndagira ngo ubwe ko Imana igufitiye imbabazi. Imana igufitiye imbabazi. Imana niyo yonyine igufitiye imbabazi. Abantu bo nta mbabazi bagufitiye.
abantu aho kugira ngo bakurohore warohamye ahubwo wumva wagumayo, aho kugira ngo abantu bagukize babona ugiye gupfa ahubwo baraguhuhura. Imana itugirire neza. Imana rero nigufitiye imbabazi. No mpamvu uzabona umuntu muri imisi akora icyaha aho kugira ngo abantu bamucyahe bamugarure mu murongo w'agakiza ahubwo bamwica burundu, baramuhuhura. Aho kugira ngo umuntu bamubone ko wenda yatanye yagiye kure bamugarure mu murongo ahubwo bamuhuhurira burundu, bamuhuhurirayo. Ariko Yesu niwe ugufitiye imbabazi wenyine. Emera Yesu, emera guca bugufi, ureke ibyaha, ureke ibizira, nurangiza uze Yesu arakubabarira kuko niwe munyembabazi. Yesu niwe munyembabazi. Yesu yaciye umugani w'umusamariya w'umunyembabazi. Niwe wivugaga ubwe ko ari we munyembabazi. Uburyo abantu banyuze ku muntu wari usigaje gato ngo apfe, yakubiswe n'abajura, bamukubise bamwishe hasigaye gato ngo ahuhuke. Umutambyi arahanyura ntiyamugirira imbabazi, arakikira arigendera. Yemwe n'umurewa arahanyura, yemwe abantu bose barahanyura ntihagira umugirira imbabazi. Ariko umusamariya w'umunyembabazi ahageze ngo amubonye ahita amushyira ku ndogobe ye ndetse ajya kumuvuza, atanga n'ibizamurwaza byose kubera ko yari amugiriye imbabazi. Imana itugirire neza. Ariko abandi bose bari bakikiye. Niyo mpamvu buriya niyo ugize ikibazo abantu baragukikira bakigendera, ntihagire ukugirira imbabazi. Ariko ndashaka kukubwira Yesu wenyine ko ari we ugufitiye imbabazi. Ni ugufitiye imbabazi. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo uyu munsi uburakari bw'Imana butarakugeraho, garukira Yesu, uce bugufi, umubwire ngo Yesu, ndabizi kuri umunyembabazi, ibyo nakoze ni bibi, ibyo nakoze birakabije, ariko menya kuri umunyembabazi, ndaje ngo umbabarire. Yesu arakubabarira kandi arakwezaho ibyaha byose, kandi uburakari bwe burakuvaho uyu munsi. Uburakari bw'Uwiteka uyu munsi burakuvaho nuca bugufi. Ariko niwinangira umutima, ndagira nkubwire ko birivuga ngo ushinga ijosi, uwishyira hejuru akashinga ijosi azavunagurika atunguwe. Ariko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru. Kandi uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Ndagira nkubwire ko niwicisha bugufi Imana irakugirira imbabazi. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo bakunzi badukurikiye, ubu butumwa mbazaniye nsoza ninjira mu musozo, buravuze ngo amaherezo akugezeho. Imana ivuganye nanjye ko abantu barimo bakora ibyaha biyoberanya, iherezo ryabo rirageze, igiye kubagaruraho ibizira byabo bigiye kubagarukaho. Abantu mwishushanyaga, abantu mwagendaga mwishushanya, mwihishe mu buhanuzi, ibyanyu byarangiye. Bantu mwihishaga mu ikote ry'umupasiteri, ibyanyu byarangiye. Ubu ni ubuhanuzi mbahanuriye kandi bugiye kubasohoraho vuba, mugiye kugaragara vuba cyane. Ntabwo ntibiratinda ko mugaragara. Yego bamwe mwaragaragaye, ariko n'abandi mwari musigaye mwiyoberanya, mugiye kugaragara. Kubera ko uburakari bw'Uwiteka burahagurutse. Imana yihanganye kenshi, yabihanganiye kenshi, murayibesha ririhangana, yemwe muratekinika irihangana, yemwe munyaga abantu irihangana, mutuburira abantu irihangana, abadiyasipora murabatuburira, mubaka ibyabo irihangana, murabirya iremera irihangana, kandi muri kwiba, yemwe mutuburira abantu mubabesha irihangana, yemwe mutuburira insengero mwubatse abakristo murabatuburira irihangana, yemwe muderevura abantu mubagirira ibibi, mubakorera ibibi irihangana. Ariko uyu munsi Imana ivuganye nanjye ngo ibizira byanyu ibibagaruyeho. Mwumvira ijambo mugaca bugufi mukihana, naho ubundi nimutihana ibyanyu birarangiye, kuko ibizira byanyu bibagarutseho. Kuko Imana iravuze ngo amaherezo ageze mu mpande enye z'igihugu. Urahungira he?
ngo uri kujya i Bugande, Imana irahari. Ngo uri kujya gutuburira Abagande, Imana naho irahari ngo ikugarureho ibizira byawe. Ahubwo aho uri i Bugande wagiye kwihisha ngo ariyo utuburira, ibyago bigusohoyeho. Imana itugirire neza. Ngo ugiye gutuburira abo muri Kenya, aho ngaho naho igusanzeyo. Ngo uri kuva mu Rwanda ujya kutuburira kugira ngo woreke nabo hirya no hino, ibi bizira byawe bikugarutseho. Dore wakoze ibibi byinshi, Imana irihangana. Ariko uyu munsi Imana ivuganye nanjye ngo amaherezo akugezeho, amaherezo akugezeho. Imana igiye kugusukaho uburakari bwayo nutihana. Ariko niwihana uyu munsi ukaba wumvishira ijwi kuri iyi kamera, ukaba wumvishira ijwi kuri iyi televiziyo Umusaraba TV, ukaba wumvishira ijwi ubwiwe n'Imana, ukareka ibyaha byawe ugapfuka mugaca bugufi, uyu munsi imbabazi urazihabwa. Uyu munsi Imana iraguha imbabazi. Bibiliya ivuga ngo iki? Mu byakozwe n'intumwa haravuga ngo kujijwa kubwo bwoko Imana arakwirengagije, itegeka abantu kwihana. Umva itegeko ry'Imana ni uko wihana. Kujijwa kwawe ibyo wakoze, uderevura abakobwa, uderevura abagore, yemwe nawe ushuka abagabo ukabagusha mu byaha, nawe utuburira abantu wiba, nawe ukora amanyanga, nawe ugendera mu byaha. Dore muteje isi akaga, muteje isi ikibazo, muteje igihugu cyanyu ibyago, u Rwanda rwanyu muruteje ibyago kubera ibyaha. Mutumye Imana irakara, kandi nisuka uburakari ibyago birabatungura. Ariko nje kubabwira ngo ikirabakiza ni uguca bugufi mukihana, mukareka ibyaha, ubundi Imana ikabaha imbabazi. Murakoze cyane, maze muce bugufi. Icyakora nsoje mbabwira ko umugeni wa Kristo yezwe atunganwe, kuko igihe cyo kumwakira kirageze. Yego. Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo nsoze mbabwira iryo jambo ko nabonye abera bataha. Kandi mwitegure abageni ba Kristo bakirimo neza, nimwitegure imyambaro yanyu ntibonekeho ibizinga. Ntibonekeho ibizinga. Icyakora ubwo Yesu muri kumwe muhumure muzanesha. Ariko abanyabyaha mwe muburiwe kwihana. Kandi namwe nimukaraba muganoga, namwe muragendana n'abandi. Ariko nimutihana, dore iherezo ryanyu rirageze ni ukurimbuka. Imana rero ibagirire neza, twari kumwe kandi tuzongera tubane. Ariko Umwuka Wera arusheho kubana namwe kugira ngo murusheho kugira imbaraga zo kunesha. Imana ibahe umugisha. Amen. Imana y'amahoro nawe iguha umugisha, imbaraga n'amavuta ntibikakubureho. Nimba nta bundi butumwa urenza kuri ubwo ngubwo, uratanga nimero za telefone kugira ngo ushaka kubone ubundi usengera abantu b'Imana uko Umwuka kuyoboye. Ni karibu. Imana nibahe umugisha cyane. Nimero yanjye ni 07 8 23 6 6 5 3 ni 07 8 23 6 5 ni Habimana Joseph. Imana iduhana umugisha. Amen. Sengere. Reka tubasengere, maze wumvise ubutumwa uce bugufi tugusengere. Imana irakugirira imbabazi, kandi nawe umaze kumva ubutumwa ukaba wari ugikijijwe ukigenda neza, urusheho kurinda imyambaro yawe ntigeho ibizinga, kuko itorero rigiye kuzamurwa. Mana Data wa twese, turagushimiye kubanye natwe muri uyu mwanya. Reka rero urusheho kweza itorero ryawe, kandi ukurikiranye iki kiganiro, agakurikirana ubu butumwa, agakurikirana ubuhanuzi, Mwami agaca bugufi umwezi umutunganye, kandi urusheho kumuha imbaraga zo kunesha, kandi urusheho kweza umugeni kugira ngo umwishire adafite ikizinga. Turagushimiye ko ukiri Imana ifite imbabazi, ntabwo urava ku ntebe y'imbabazi ngo tugire ubwoba, ahubwo tuje tuzi neza kuri Imana y'inyembabazi. Ngaho babarira umuntu wese ugusabye imbabazi, kandi urusheho kutwambika imbaraga tuneshe. Dusabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.